Gaddafi yaragambaniwe kuko ubundi umuntu wari ufite security ikomeye yari organized nk'iya Gaddafi ntibashobora kumugeraho kuko Gaddafi yigeze kuza mu gihugu kimwe naho narinde aje ari umushyitsi bigeze kumugabaho igitero bica n'umwana we. Gaddafi icyamwicishije nuko mbere yakoze successful icyo bashagara gikoze bagiye guhura na Gaddafi kugira ngo bagire ibyo bamuganiriza ku bibazo byari bimwugarije abo ba president batandatu kandi Gaddafi ntabwo yari afite gahunda yo guhunga igihugu cyangwa ajya hanze oya ntabwo bikunda. None se pastor hari uburyo abo president ba Afrika bari gukora kugira ngo Gaddafi ntiyicwe kwiyemera ko yari yemeraga yuko afite ideas sabe nubwe sevuze ngo ni umwere ariko ni umuntu numwe muri brand y'abayobozi ba Afrika dushigaje barimo bari mu marembera binyuze mu bintu byo gukingira harimo uburyo bwo kurwanya kugwira kw'abantu bihugu byinshi ntabwo ari muri Afrika nyine no ku isi yose iyo habaye ibiganiro kibanza nta namwe wacu kwibuka ntawe murabibona murabizi mugaceceka uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi iteko rivuga ngo Captain Ibrahim Traoré ukuriye agatsiko ka gisirikare. Twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye turi kumwe na Pastor Peter Musisi mu kiganiro gihuza iyobokamana na politike. Pastor namahoro ya turashima Imana turabashuje kandi namwe tubone umwanya wo kubifuriza ibihe byiza no gukomeza gukora umurimo mwiza ugamije kugira ngo abatuye isi bumva kandi bakavuga ikinyarwanda n'abavuga indimi zifitanye ibisano n'ikinyarwanda kugira ngo haraho bidufashe cyane cyane bene bacu barundi n'abanyamurenge abanyabwisha abahana bahangaza abafumbira n'abashubi n'abahoro ariko rugeretse. Twishimiye rero uyu munsi mwiza kandi turishimye murakoze. Pastor mu kiganiro cya none tugiye kureba ubwicanyi bwakorewe Gaddafi n'uburyo hari abapresident batandatu muri Afrika babujijwe kumutabara hanyuma tuze no kurebera hamwe uburyo barimo baratera abagore kuba ingumba system itegeka isi biturutse mu nkingo baterwa n'ibindi bajya bifashisha mu rwego rwo kugabanya nanone umubare w'abatuye isi. Pastor hari abantu bamwe bashidikanya kuri Gaddafi abandi bati uriya mugabo yari intwari Afrika iza kugira abarenze aba Gaddafi nk'abangahe ubundi mu by'ukuri urupfu rwa Gaddafi rwagenze rute kuko n'ubu haracyari versions nyinshi. Gaddafi yaragambaniwe kuko ubundi hari gahunda yashyizwe ahagaragara n'umugabo witwaga John Fields wanditse igitabo cyitwa The Confessions of an Economic Hitman. Yasobanuye ko bikorere yabo abanyamerika nka rimwe muri shami rihagarariye mikorere yari iminati ku isi ubundi kuva leta batumvikanye nayo bagomba kwipangira ku buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni gukora icyo bita assassination no kuvuga kwica perezida w'icyo gihugu bakoresheje CIA. Uburyo bwa kabiri ni uko iyo abananiye aramutse afite imbaraga akabananira bakoresha icyo bita military coup gukoresha guhirika ubutegetsi hafashishijwe imbaraga za gisirikare. Uburyo bwa kabiri kwari ugukoresha ikintu gikomeye cyane cyitwa outright invasion ubwo igitero kuri iyo leta bakayihirika. Iyo metode ya gatatu niyo bakoreye Gaddafi kuko ibya mbere ntabwo byashobora gukunda kuko biriya bya mbere bikunda mu gihe ubukungu butameze neza nibwo bashobora muri kino gihe hari izindi metode bakoresheje kubera ubukungu kugwa ntibakoreshe kudeta cyane cyane ko bazanye bya demokarasi bakoresha kwigumura kwa rubanda umwanya wa kudeta. Kwigumura kwa rubanda rero ntabwo bashobora kubikora kuri Gaddafi kubera ubukungu bw'igihugu bari bumeze neza ahubwo baremye imitwe yitiriwe ngo ni inyeshyamba. Ibyo rero biriya byabaye ibyo bita byo bise ngo ni Arab Spring ntabwo bajya kubaho ngo bikunde muri Libya Gaddafi kuko nta mpamvu bari bafite ibyo kurya bihagije n'imibereho iri hejuru cyane iruta niyo mu Burayi ahenshi.
rero ikindi bakoresha navuze kiriya cya assassination bakoresheje agents za CIA ntabwo ku ruhande rwa Gaddafi yajyaga gukunda, usibye ko muri iyi minsi kubera tekinoloji yagiye hejuru, kubera amasezerano bagiranye n'abadayimoni mu mwaka w'1957 bagashyiraho system y'amasezerano bagiranye n'abadayimoni, nuko abadayimoni bagomba kubaha tekinoloji ihanitse ariyo ngo bakoresha nk'uko bagize Magufuli. Kwica Magufuli ntabwo byasaba gushaka umuntu agent kuza kumurasa, babikoze mu buryo bashobora kuba barabikoresheje bakoresheje gusa kumurashisha ibyo bita electromagnetic wave lengths, ibyo nabyo birakunda, cyangwa se bagakoresha bita laser gun. Laser gun irashishwa n'umuntu ariko ari kure ku buryo utanamubona. So ibyo bishobora kuba byarakoreshejwe kuri ubwo buryo bubiri, ariko iyo batari umuntu wari ufite security ikomeye yari organized nk'iya Gaddafi ntibashobora kumugeraho, kuko Gaddafi yigeze kuza mu gihugu kimwe naho narinde aje ari umushyitsi, twamaze amasaha 3 umujyi bawukinze kugira ngo yinjire, kandi hakaza abantu basa nawe bari mu modoka, buri modoka isa n'iyindi, agacaho mukamupepera mukagira ngo niwe utambutse, wajya kubona ukabona hajuru ukagira ngo niwe, ariko ubwo haza kuzira mukaba mutakena byitayeho mugira ngo yanagiye. So rero afite uburyo yirinda muri ubwo buryo. Ikindi cya kabiri, Gaddafi nubwo yirindaga ati cyane cyane nyuma y'ibitero byamugabweho mu mwaka muri hari muri 1989 bigeze kumugabaho igitero bica n'umwana we, umwana yariraga uwo yadapse, byo bita mu Rwanda arapfa, rero biramubabaza bitangira kumutera impagarara. So rero atangira kujya agira ubwirizi bukomeye, ariko yari umuntu ukomeye, ariko mu kubaho kwe nubwo yari afite ibyo byose ntabwo ashobora kurondera Illuminati. Nongere nemeza abantu yuko Satani ni utegeka isi, n'abari abantu bo tubona b'imibiri bayoborwa n'imyuka mibi. Ubwo yuko ari amasezerano yabaye hagati ya Amerika ihagarariwe na perezida witwaga Eisenhower mu mwaka wa 1957 bakora amasezerano hagati ye n'abadayimoni gukora tekinoloji ihambaye ariyo yitubura, nta muntu wayirokoka. However nubwo we yagura tekinoloji akagura intwara akagura iki, ariko ubwenge burenze barabwisigariza. So rero Gaddafi urwo yapfuye n'urwo azira ibitekerezo bye, kuko nubwo uko ameze kose uri umuntu ufite uko buremye, wenda ukumva yuko hari ibyo utakumva, cyane cyane ko afite ubutunzi bwinshi byagezwe biramukoraptinga. Ntabwo ushaka kwemeza yuko atarabizi byaba ari abantu, kuko nawe uburyo yakoze kudeta mu mwaka w'1969 akavanaho umwami witwaga Idris, sinibwira yuko ari umwana w'imyaka 25, sinibwira ko byari ibintu byoroheje gukora, kuko muri bari abantu gahunda yabo harimo no guhirika ingoma za cyami, byari biri hifashishwe za kudeta cyangwa za revolution. Ibyo ni programme yatangiye mu kinyejana cya 18 ubwo bahirikaga mu itangira rya mbere, mu itangira ry'ikinyejana cya 18 ubwo bavanagaho ingoma ya Bufaransa, mu bwami bw'Abafaransa. Ubwami bw'Abafaransa bwabaye imfura mu bwami bukomeye ku isi bwagiye buhirikwa. Programme ko ari ukwica imfura ni abami n'ibikomangoma n'imfura n'abandi bantu bose bari amaso y'imiryango ku isi, kugira ngo basimburwe n'abantu babaga badafite umurongo mu myumvire. Iyo nirwo rupfu twapfuye rwa mbere. Bamwe rwo bagiye bitangwa za revolution nko kuvanaho ingoma za cyami n'ibindi, ariko batazi ibyo bavuga kubera ko bigishijwe nabi. Yewe nanjye ubwami nemera subwa abantu bwa Kristo, ariko ibi birarutanwa. Mwagira umwami kugira ngo mugire akajagari k'abantu bose barwanira kuba abami. Icyo Bibiliya bivugaho nta kikwereka kiri mu Migani 28. Kuri 8 Migani haravuga ngo murongo wa 2, ntabwo ndi buhatire no na ahantu hatoya, haravuga ngo iyo twasomye na ahantu gusoma Bibiliya biranezeza no kwimenya. Haravuga ngo igihugu kigira abami benshi kigira amagomerane, ariko umuntu w'umuhanga uzi ubwenge agitera kugubwa neza.
byumvikane ko umwami umwe w'umuhanga w'umunyabwenge aruta abami benshi bazana amagomerane mu gihugu. Abami benshi bazana amagomerane nka bino byabaye nyine Burundi, ugasanga ngo Rwasa ngo rugize rute, buri muntu afite bari mu gihugu kimwe ariko umwe n'umwami mu buryo bwe, kandi ahanganye na wundi ngo mukure ku ntebe. Ibi rero Bibiliya yo umwuka wa Bibiliya wabyanze kuva kera, ariko ko dukurikira Bibiliya dukurikira ibinyoma bya demokarasi batubeshye usanga twibeshye. So rero icyo ashaka kukubwira ni ukuvuga ngo twebwe icyo dushaka kuvuga, dushaka no gusobanurira abantu Gaddafi icyo icyamwicishije nuko mbere yakoze successful icyo bashaka yaragikoze, kandi akora ibyo ashaka, ariko ashaka kuba umuntu ku giti cye kugira ngo akore kandi ibintu, kandi ibyo ntabwo iyo ikintu cya mbere ugomba gukora iyo uri umuntu bumvira, cya mbere ugomba kuba ugomba ukora uko ushoboye kugira ngo ube unpopular, abantu rubanda rukwangi nibwo bishuti yabo. Iyo rubanda rugukunda rero ubaye umwanzi wabo, birahabanye cyane. Ubwo ndavuga abaye Illuminati nyine, ndibira ko iki jambo Illuminati bamaze kucyumva, cyangwa se mu Kinyarwanda bamurikiwe nande se na Luciferi, bajye babyumva neza basobanukirwa, bivane mu bintu by'ubujiji n'ibindi. Navuga rero Gaddafi icyo yagezaho arakomera, noneho yari afite na gahunda yo kuzasigaho umurage we w'abana be kugira ngo uriya murage ukomere, kandi ko bihutishaga gahunda. Erega bagira igihe bakavuga ngo igihe cyacu kirimo kirarambirana. Gaddafi yavuyeho mu 2010 na rimwe, ariko muri 2015 hagombaga kuba inama yagombaga guhuza abayobozi bose bo kwisi. Hariho rero ibyo bavugaga yuko bakererewe. Iyo inama yo mu 2000 yashyize intego z'igihumbi 8 MDGs. Yes. Those MDGs zagombaga kurangira muri 2015 hari ibigezweho. Kimwe rero mu byagombaga kuba bigezweho ni ukuvanaho za leta zavugwaga ko ziri patriotic, zikorera abaturage cyangwa zishingiye ku mahame runaka abaturage bibonamo, cyane cyane nka leta zishingiye ku Buyisilamu. Nkuko muri iyo myaka uribuka nibwo bavanyeho ba Hussein, Saddam Hussein, nibwo bavanyeho bandi batware nyine including Gaddafi muri iyo myaka yose. So Syria nibwo bagerageje kwihirika, ariko biza kuranira kuko uriya nawe yari afite uruhande abogamiyeho rwa Illuminati, ariko urukwane rw'Abarusiya baramurengera, ariko icyo bashaka ko ari ugushwanyuza igihugu mu bukungu, kandi ibyo babigezeho ntacyo kimaze, ni igikanka kiri aho ngaho. Hanyuma rero Gaddafi aza guhura n'ibyo bibazo. Yagombaga rero kuvaho muri iyo myaka 15 irangira. Ko imyaka 15 irangiye hagiyeho intego z'ikinyagihumbi ngo zo ku buryo burambye, Sustainable Development Goals of the United Nations. Yes, SDGs. So izo rero zagombaga kujyaho, iyo byaravuye mu nzira. Ubu nizo ziriho. Ubu umurimo wazo ni bitubona by'abantu guhinduka ibidebiri, guhinduka abatinganyi, kuko iri yabendera ry'abatinganyi Rainbow, ubundi bagita ngo ni the bridge, ni ikiraro twambukiraho tuva mu miterere twari turiho, nkuko Imana yaturemye twinjira burundu, twambuka ikiraro kiduhuza na new world order, cyangwa se twita mu Cyongereza new world social order, itandukanye n'Imana, itandukanye n'icyo bita old world social order. So old world ni twebwe, ubu rero tugeze ku kiraro, tugomba kwambuka kugira tuva ngo twari turi twebwe twinjire muri hano aho badushaka muri new world order. Aha ngaho bicaye ko ashyira muri social new world social order. So that social order abantu bukuba zabaho bameze nk'inyamaswa, umuntu yurira nyina undi akaryama na mushiki we ari akaduruva, ari impamvu bagenda babikora kuriya. Cyo rero tuzaturi abantu batagifite umuco n'umurongo. Niki tuzambukira hehe se? Hari ikiraro barakikweretse, niyo rainbow flag. Ubwo rero aho niho tugeze. No kuvuga ngo izi ntego z'imyaka 15 between now and 2030 ibyo byose tugomba kuba tumaze kubirangiza. Ntabwo imyaka 15 izarangira iyi kuva muri 2015 kugera muri 2030 tutari twarangiza ibyo twihaye byo kwinjira hahandi, ko iyo gahunda yo kwinjira hahandi yatangiranye. Nibutsa abantu ko muri 2012 nibwo ku mugaragaro icyo bita the age of Aquarius cyatangiye.
gitangira no kumugaragara gukora. Ubu rero kugeza muri 2030 tugomba kuba twaramaze kwambuka ikiraro iyo twari tumenyereye kubaho nk'abantu twabivuyemo twagiye aho tuba nk'amazombi, aho umuntu ubwenge bwe butagikora. Niyo mpamvu bashaka kuduhuza na tekinoloji, aribyo bita digital shift. So Gaddafi nibyo yazize. yishwate kuko hari abantu benshi bibaza bati mbere yuko apfa hari ibimenyetso ese abaperezida b'Afrika bari kwitwara bate, bitwaye bate? No, abaperezida b'Afrika bo bakoze mu kintu cyagaragaza, icyo kigaragaza yuko abantu bakaye babyumva, niho bakaye bamenyera yuko abanyafrika dufite ikibazo. Bo habaye inama ya OAU cyangwa ya AU yabereye Nouakchott y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe, Afrika yunze ubumwe. N'icyo kwereka ko byo bitago nabunze ubumwe ntacyo bimaze. Nino miryango za SADC zaki buriya ntacyo bimarira abaturage nk'abanyafrika. Cyakora bishobora gufasha bari abantu muri gahunda zabo. Kuko uje gucururiza hano abonye isoko hano n'irya Kenya barifite n'irya Heya barifite. Ariko yo nk'umunyafrika umuturage umwe muri bihugu ntacyo bikumariye. So noneho aragira abinama boherezayo abantu presidents batandatu, baperezida batandatu bahagarariye AU umuryango wa Afrika. Iyo nama yabereye Nouakchott muri mu gihugu cyitwa muri Mauritania. Noneho rero bagiye ni bande aba president amavuzina yabo ntabwo ndayateguye, ariko ntawe nibukamo. Okay, na President Museveni yari arimo ariko ntiyagiye, yari afite wari umuhagarariye. Icyo gihe we ntiyagiye, yari afite umuhagarariye, ariko babandi bo bari bahari physically. Birasaba kongera kubibutsa ko n'ikintu cyantunguye sinajya kugigira. So rero noneho rero uko byageze bageze mu kirere batari bagera mu kirere cya Libya. NATO yari yashyizeho, NATO n'umuryango ngo gutabarana, ariko n'igikoresho cya Illuminati nyine cyo gutegeka isi. Wahamba bwiriza ngo bagomba kugera muri Libya. Abo ba president bari bagiye bavuye bajya bavaga muri Nouakchott bagenda bahagarariwe. Okay, inama yo kubategura kugenda yabereye Nouakchott. Bagenda rero bo bahagurutse barasezera nuko bari buhaguruke bakanyurayo bakagenda bakagera bate bakajya muri Libya. Ariko birangira bagiye gukora iki? Bagiye guhura na Gaddafi kugira ngo bagire ibyo bamuganiriza ku bibazo byari bimwugarije. Abo ba president batandatu kuko bari mu ntambara. Okay, bari hehe intambara yari intambara irimbanyije muri Libya. Ndetse bari bamaze gushyiraho ya mabwiriza yuko indege za Gaddafi cyane cyane zaba za gisivili cyangwa za gisirikare ntabwo zigomba gukoresha airspace ya Libya, ntabwo bagomba gukoresha ikirere cya Libya, ngo kuko ngo Gaddafi arashaka kwica abaturage be, ngo ni dictator, ibintu byose bari baramwise. Ariko biza kurangira bandi bajyayo nk'abayobozi ba Afrika bagiye kureba perezida mugenzi wabo uri mu byago mu ntambara. Ibyo bari bafite bagomba kumubwira ntitubizi, ariko n'inama bagomba kujya kumugira barabahagarika. Ariko abayobozi ntibageze hano, ntibavuye ngo bafate inama yo kwamagana icyo gikorwa, ngo bakimurike bakigaragaze ko atari igikorwa cyiza kandi kirimo gasuzuguro, ngo bakimenyeshe n'abaturage babo yuko atari Gaddafi watewe ahubwo ari Afrika yatewe yose. So iyo solidarite ntihari. So yo numva rero nyine bano ba perezida ngo bahuye ba Afrika, I don't understand. Nabo bwabo iyo bari hariya bagiye mu nama yawe n'urugero. Iyo Biden mu rugero cyangwa undi ukomeye iyo ari bwa dressing the United Nations Assembly bose barahura bose babuzuye. Iyo hari buvuge perezida tuvuge nka tuvuge nka perezida Macky Sall. Exactly. Macky Sall, yeah. Macky Sall cyangwa anybody from Africa. Everybody absent himself for herself. Usanga benshi bisohokeye nkaho nta muntu uvuga. Ndabira n'aba perezida babira nabo bakagenda ugasanga ni ikibazo. Najyaga numva umuntu abano bari mu bihugu bivuga igifaransa. Iyo bakoze nabwo biracyahari. Francophonie iyo bateranye, iyo makuru amaze kuvuga buri muri ifata indege akitahira. Bene babagezeho bari buvuge ntabwo batega amatwi. Wa wundi yamenya ngo mikoro ya makuru yavuze
nanjye navuze nta kindi bategereje abashaka kwigira iwabo nyine iwabo ni nka mu karima ke. Most of these guys bategeka Afurika benshi bari nk'abami baba bafite inshoreke bafite ibiki abandi bashaka kujya kwirira ubuzima muri France yaratwaye inshoreke ze kujya kwiryohera akajya kwibera mu mahoteli yaho aryamye ntabwo aza muri izo nama zindi ziba zaje aho ngaho. Ariko simbarenganya kuko baba baratowe n'ubundi n'abantu bagiye batoragurwa bagahabwa ubutware na agenda iriho ntibaba bayizi na even in their own countries nta kintu bafite bashyira imbere. Ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma se byaje kurangira bite? Byaje kurangira uburyo bamwishe nibwo buryo bwa gatatu nakubwiye. Ubwa mbere ntibajya kubukora bakoresheje assassination. Assassination ukuvuga umuntu mbese gushaka uburyo bamurasa cyangwa se bamwica mbese bifashishije uburyo bworoheje bwo kumurasa cyangwa se gukoresha kudeta ntibajya gushobora gukoresha igisirikare bakoresheje buriya buryo bwo kumugabaho ibitero ariko babura uburyo kuko ubundi Amerika ikubaho igitero cyangwa ubundi buryo bashobora kugabaho igitero bifashishije ibyo bita ngo ni nkuko bagabye igitero kuri Saddam bamurega ngo afite ibyaha intwaro za kirimbuzi kandi ngo zubo marazica kandi ngo yishe abaturage be. None ubwo buryo ntibwari buhari bahimba kumuremera imitwe yitwaje intwaro. Iyo mitwe yitwaje intwaro ntagiye kumushobora nayo. Ariko burire kuri iyo mitwe yitwaje intwaro none bamutera bari inyuma y'ikintu kitwa OTAN. Ntabwo ari igihugu runaka cyamuteye ahubwo no OTAN ivuga ngo ije gutabara abaturage. Nguko bamufashe igihugu bagicamwa mbese baramunaniza igisirikare kirananirwa kiratsindwa ku buryo bugaragara kuko kuri teri bo ntabwo bijiye hasi ngo bajye kumurwanya ahubwo bakomandinze ikirere. Noneho abamurwanyaga nibo bari bahaga intwaro kuri teri bakamurwanya. Noneho kugira ngo bamuce intege ingabo ikirere barabanza baragikontorora kuko iyo ikirere gisigarana bari abantu bajya kubatsinda cyangwa bajya kubananiza. Noneho icyo bakoze ibintu bibiri ikirere cyo kugihagarika indege ze ngo ze gusimbuka noneho bakoresheje satellites ni iki? Satellite zabo bakamenya aho agiye baramuroketinga. So mu gihe yahungaga rero agenda baramurebaga yashaka guhunga amanuka agiye iwabo mu bwoko bw'iwabo ko n'abantu baba Bedouin batura mu butayu. Nubwo yaragiye amanutse ajya mu butayu baramubona noneho bagira inama abandi bamurwanyaga kujya kumutega mu nzira nguko Dafi bamwishe rero. Yicwa n'abantu kandi abantu be batatanye abandi urumva yarahunze bigaragara nta mbaraga zo kumuhagararaho zigihari kandi aho yarahungiye mu bwoko bwabo aho yajya kuba ingorabahizi kuzamukurayo kandi no kuvuga yuko akiriho kugira ngo bagire ibyo bakora cyangwa igihugu bagisenye nka kuriya agihumeka nk'ubu kandi akibare ko ari umuyobozi nabwo ntibajya gushobora kugira icyo bageraho kigaragara. Icy'ingenzi ko ari ukumwica rero nk'uko bamwishe. Kandi Gaddafi ntabwo yari afite gahunda yo guhunga igihugu cyangwa ajya hanze. Oya ntabwo bikunda. None se Pastor hari uburyo abaperezida ba Afurika bari gukora kugira ngo Gaddafi ntiyicwe? Ntabwo ari ariko hari icyo bajya kuvuga diplomatically bagashyira ahagaragara bakavuga ko ari inama bamugiriye wenda bagasaba ko agira imishyikirano n'abandi bari abamurikiwe bakorera Satani bakabura uko bagera ku ntego zabo. Icyo gisho ntabwo twakivuga twakimenya bajya gushobora kuvugana nawe bakagira itangazo bashyirira hamwe bakavuga ko bari inyuma ye noneho kumva kikaba kibaye ikibazo cyagutse kugira ngo iyo diplomatic move yari igiye kubaho kugira ngo bayiburizemo bagombaga guhagarika babandi ntibahagire bakabura uko baganira nawe. Ariko mu kuganira nawe hajya ku bintu byinshi bajya kumugira inama bajyaga no gusaba bakagira communique biyama ibikorwa wenda bya OTAN bakavuga ko Afurika yuzuye ubumwe itabishyigikiye. Ubwo rero uruba ryabaga ari ijambo rimwe ryumvikana. Ubwo nicyo cyo barwaje bitumvikana. Ariko ntibivuze ngo ntibajya kuzabigeraho ahubwo bajyaga kuba bigiye kugira kurutuma bashakisha ibisobanuro kuko twebwe nk'abatuye isi uranyumva neza batwita simpletons ni ukuvuga abantu bo wabeshya byoroheje baba badafite ubwenge buhagije. So rero twebwe kutubeshya bageze mu itangazamakuru biroroshye ariko rero kugira ngo nibabone ikintu uburyo bari butubeshye kandi nk'iyo cyasohotse nanone byatuma bibadindiza.
kandi badashaka gukoresha imbaraga batabanje kwereka international community twebwe batuye isi. Hano international community ntabwo byemera ko international community nibo, ahubwo ndavuga world population, abatuye isi. Ntabwo rero bajyaga bashoboraga kutwemeza ibyo byo bashaka mu gihe hariho akantu nk'aho gahagurutse. Ikintu batiya cya mbere na mbere ni ukugira ngo batagaragara yuko bakoze ikintu, nibura byagaragara icyo bashaka baragikoze barakirangije. Nk'uko bishe Gaddafi, bishe Saddam Hussein, barangiza bikazagaragara yuko bamuhohoteye hashize imyaka, igikorwa bashaka cyarasohoye, ntacyo kibatwaye. Kuko ese babakura he? Baba bagira ngo perezida yavuyeho nabo Obama rero icyo gihe hagiye hundi ngo hariho Biden ubu n'umwe unababaza Obama, barabura ngo Obama niwe wabikoze, ariko Obama nawe nta bamukurikirana mu nkiko. Kubera iki? Ibyo yakoze yabikoranye na Congress, yabikoranye n'umuryango w'abibumbye, bikaba ari ibintu biri aho ngo by'uruvangavange, ntugire ubaza ngo watwara mu nkiko, nubwo inkiko zidahari of course zabajya, ariko niba habara kuvuga muri ya muntu yakabaye hano abaye accountable, yabaye exactly. None se pastor Gaddafi, ko hari abantu bamwe bavuga ko Museveni ari umwe mu bantu bagize uruhare mu kumugambanira. Abantu ibyo ni ugukeka, cyangwa se n'abafite information bafite, they have to defend it. I don't have that information, kuko as far as I know Museveni ubwe sivuze ngo ni umwere, ariko ni umuntu n'umwe muri brand y'abayobozi ba Afrika dushigaje barimo bari mu marembera, bagifite wa mwuka wa that spirit of African unity, iriya African liberation ideology bari barimo atandukanye na benshi bikiye bimaginga ngo bazanywe n'amatora n'iki byose. No, those ones are just ntabwo tuzi aho baturutse, nta agenda bafite igaragara, especially ijyana n'ubumwe bwa Afrika no gukomera kwayo. Ni abantu gusa bashyirwaho, usanga bafite limited ideas zigarukira ahandi ho bari, ibya bihugu bari bariya. Kamanze bisobanura neza, bariya abayobozi ba mbere, the post independence African leaders, abo ngabo bari bafite umutima wa, niyo mpamvu bashyizeho Organization of African Unity, hariho gahunda yo guhuza imbaraga z'abanyafrika. Agenda yabo imbere na mbere priority kwari kurwanya liberate cyangwa kubonera ubwigenge ibihugu bya mbere byari bitarigenze, cyane cyane byayoborwaga n'abagashaka buhake nka Afrika y'Epfo, nka za Namibia, nka za na Angola nayo yatinze kwigenga, na Rhodesia ariyo Zimbabwe na Mozambique. Ibyo bihugu rero cyane cyane byamaze imyaka myinshi kugeza muri za 80 bitari byabona ubwigenge. Babaje rero kurwanira ibyo, ariko bakarwanira ibyo nabo barwanwa za kudeta zibakuraho, nkuko bagize Lumumba, bagize Kwame Nkrumah, bagize Sankara, Sankara we ni umusore we yaje mu myaka yo hanyuma, ariko bari those old men barimo ba Sékou Touré, Ahmed Sékou Touré wa Guinée, nawe bari bamukoze kudeta, ariko baramu igihugu baragikamuye mu bukungu barakigusha, nabwo ubu ngubu nizo ngaruka bafite. Banyerere of course, abo rero bagiye bakuraho, hagenda himaginga abantu utamenye ibintu byo, bakazana nka Idi Amin, nka Mobutu, abantu ba ambiance gusa. Idi Amin ajyaga agenda ku weekend akajya kwa Mobutu akamuha abakobwa b'imitirisi, akavuga yuko yamugabiye. Those just stupid. So Mobutu rero Mobutu yajyaga yambara leopard, yambaraga ingofero n'inkoni y'umuringa n'iki, kandi ayo buri gihugu cyo bitaga Zaire Mobimba, Pays Mobimba. Abantu bacu nyine bafite ibyo bibazo, ariko in any case Gaddafi was one of those leaders, so Museveni is part of that group. Ubwo rero nabo yaragiye, ntabwo nahita mbyemera ibyo bintu byaba ari to be, I would be surprised, kuko ibitangaza cyangwa ibitera ubwoba cyangwa bagita bate ibituma abantu bikanga, ibikanga abantu ku isi bihora, nanjye byankanga cyane. None se pastor, uyu Gaddafi bamwe bamufata nk'intwari ya Afrika, ariko abandi bakavuga bati hari ubwo yagaragazaga kuba complexe de superiority, kumva ko ari hejuru y'abandi ba perezida ba Afrika, ngo akagenda bubakira imihanda, ngo akagenda
yaza nko muri Uganda akibonanirana n'umwami wa Bugande Museveni akamwignoringa ejo ibintu nk'ibyo ngibyo akagaragaza ko ari perezida nyine wa Afurika. Nabo ibyo yakoraga wabikora nanjye mfite powers nk'ize nazikora. None se n'abantu burimo bare bameze nk'inka niba mugiye mugakora inama abantu nk'ibyo nkubwiye bakasohoka bakagenda batazi ibyo cyangwa se bakajya mu hoteli bakajya kuryamaniramo n'indayi ntibaze kumva ibyo vuga cyangwa kuko makuru yavuze byarangiye cyangwa Biden yavuze such people wowe nk'ubu bavuga n'iki nabo n'abantu bari hasi ugeze kubugoneze nk'umuntu ubwo uri kumwe n'abantu badafite umurongo. Iyo character yarayifite kuko uko bava mu yarayifite ntabwo kwiyemera ko yariyemeraga yuko afite ideas kandi ibyo nawe urabyumva. Yanditse igitabo cyo bita babita ngo ni Green Revolution. Ndagifite hano. Aragifite uburyo yahinduye ubutayu akabuhindura icyatsi kibisi. Ibyo rero yajyaga bikora yari afite ideology y'umurongo yo gukora ikintu kandi yarabikoze bigeraho. So rero yashaka yuko n'abandi bamera batyo. Pastor, reka tugaruke kuri ya gahunda none twahereho tuvuga iby'abagore bari kuba ingumba biturutse ku nkingo baterwa n'indi miti bazana muri Afurika. Byo biri gukorwa bite cyane ko muri iyi minsi nta bushakashatsi bwihariye burakorwa ariko usanga abantu hamwe bavuga bati inshinge zagiye ziterwa abana ziri gutuma batabyara hirya no hino. Biri muri program ya depopulation kurwanya mbese abantu kugwira kw'abantu mu isi hose bagakoresha rero ibyo harimo methods zo gutera abantu harimo ibintu bijyanye na vaccinations ibyo badutera abana b'abakobwa bakiri bato bakiri abangavu bakabikora ko twe ntabwo tuba tubizi ntabwo turi abaganga ntabwo turi iki di program yitirirwa isi yose kandi igamije gufasha abantu ariko ugasanga bizanye ikibazo ku bana cyangwa se bikazatera za kanseri ariko kandi bavuga ko bari kurwanya kanseri ngo y'inkondo y'umura ubwo ibyo byose ariko se baba barabiguye nande bababwira ibyo wakwemerera ko ibyo batera ari byo nibi twebwe abanyafurika twakira ibintu duhawe yewe ntabwo ushobora kuvuga ngo u Rwanda cyangwa ikindi gihugu gifite iyo porogaramu kirakora byiza cyangwa kirakora bibi kuko ntikibizi ariko twe turavuga dukurikije ibyo bavuga baravuga ngo through vaccinations binyuze mu bintu byo gukingira ni ibintu byanditse bihari bisohoka mu bantu bakora research harimo uburyo bwo kurwanya kugwira kw'abantu mu bihugu byinshi ntabwo ari muri Afurika honyine no ku isi yose ubuse nko mu Burayi ntabwo navuga mu Burayi baramo baragwira niyo mpamvu batagwira noneho n'ikindi cyabaye bakuze kubyara abana b'ibidebiri bituruka muri ibyo bintu kugira ngo agire umwana w'ikidebiri umugora yareka kubyara ibyo bintu mu Barabu benshi cyane abantu bajya babibona mu bihugu bya Northern Hemispheric region countries nko muri no mu Burusiya barahari no mu abana b'ibidebiri benshi cyane baterwa n'ikisi biraterwa n'ibibazo n'inshinge batera abanyina bakibatwita cyangwa bamaze kubasaba usanga ari ikibazo gikomeye ugasanga hafi buri rugo rufite ikidebiri abantu benshi babona akazi mu Burayi ntabakora mu bidebiri bifite segment ya population y'ibidebiri nini cyane so it's really very bad ubwo rero ibyo barabikora mu rwego rwo controllinga population growth population y'abantu batera imbere nitatera imbere niba tazamuka abantu bo bagere ku ki no iyo abantu bafite gahunda yo kwica abantu benshi one kubabuza kubyara it's another way yo kubica kuko ntabwo babona basimbura yes gukuramwo inda is part of the program nabyo ni ikintu kigezweho gukuramwo inda kugira niyo mpamvu reba bo population blossoming cyangwa kugwira kw'abanyafrika kw'abaturage mu bihugu by'Uburayi cyane cyane by'uburengerazuba ntabwo bagwira through birth rates kuko babyara bagwira through migrations bariya bimukirayo baza niho bantu usanga batwara bagaragara amaraso mashya babona n'ayabimukira kiro cyo ugasanga ari ikintu gipfuye so rero ku kitegeza tukakireba tukamenya ko iyo program ari mbi cyane none pastor
ibihugu bya Afurika cyangwa abategetsi ba Afurika uri nk'ubagira inama babagira inama ki yo kureka gufata izo nkingo yo kuzifata yo kugira gute? ntabwo wagira inama umugaragu kuri shebuja kandi afite shebuja kandi we n'umugaragu we yabikora atese. Tube sinsiya tuvuge ibintu tureke bya bintu byo kwibeshya ngo twakora iki. Niba uvuze ngo afaruwerike wagerageje kuba umugabo barimo baramugira kuriya nabwe ashobora kuba atazi yavubu niyajye. So uko ari mubi, so uko adakunda igihugu cye. Aragikunda ko kugikora no kwamuteye ibibazo. Nakubwiye iyo uri patriotic uri umuyobozi ukunda igihugu cye. Icyo niyo kintu cya mbere kibi ubukozi ubuzima bwawe kandi uzicuza iminsi yose. Ibyo wabibonye no kuri Robert Mugabe. Iyo rero uri umuntu umugaragu wabo ahubwo unarushaho guhirimbanira kubanezeza buri gitangaza cyane. You can live for many years. Cyakora bashobora no kuguha uburyo na cya gihugu cyobora habaho uburyo bwa breathing space bakabareba yuko muriho n'uwa ntacyo babukize kuko ntabwo gahunda ari kubakiza. So rero ruhande rumwe usanga nta alternative dufite. Waba yukunze igihugu uri patriotic ibyo urabizira n'abaturage bose bakabizira kuko bafite icyaha yuko bagukunda cyane. Iyo bagukunda cyane bakabikwereka henga rero nabo babatake. Icyo kiba ari ikibazo n'intambara ikomeye ku gihugu. Ariko iyo babonye wenda bo barwanya ariko abaturage batagukunda baba bakureba yuko n'ubundi ntahuri. Pastor reka dusoreza. Murakoze Imana ibamugisha tubashimiye. Kadusenge Imana turagushimiye kubw'ukiganiro dusangiye komeza ubane n'abazagikurikira kandi natwe komeza kutwungura. Icyo tugamije muri ibi no kugira ngo abantu bamenye Yesu Kristo nk'umucunguzi n'umukiza ari we murengezi w'abantu wenyine. Ntabwo abantu bashobora kurengerwa n'ikindi keretse wowe. Bakura amaso rero ku bitariho aho bayerekeze kuri wowe ngo by'ukuri n'uriho wenyine Imana kandi ushobora gukiza twese. Abazacyumva kizabagirire neza kandi kibakangure ubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. iyo habaye ibiganiro murabibona murabizi mugaceceka. uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi uteko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare